Shalom, reka nongere ngusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni umunsi wa 217 w'umwaka. Iturize, ni njyewe ubwanjye nzatuma bumirwa. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 27 umurongo wa 14. Ariko ntiyamusubiza ijambo na rimwe, bituma umutegeka yumirwa cyane. Umva nshuti y'umusaraba, bari kugushinja ibyaha utakoze, bakwise indaya, barimo barakwita umujura, barimo barakwitirira ibibi byose bibaho, barimo baragusebya, barimo barakwita umusambanyi, barimo barakwita umusinzi. Bihorere, ntabwo ari ngombwa ngo ugende wisobanura, si ngombwa ngo ugire uburyo ugenda uvuga amagambo yo kwidefanda, si ngombwa ngo ubereke uburyo uri umwere. Oya, icecekere. Ikintu cyonyine kiri butume utsinda aho ngaho ni ukuguma ucecetse, kuko Yesu Kristo wari butume bumirwa, ari butume bumirwa niwicecekere. Iturize, ibindi ubiharire Kristo. Wera, turagushimye, urakoze kubw'uyu munsi. Komeza umwana wawe, umuhe gutuza, nubwo ibyari gucamo bitatuma atuza, bitari kumuha umutuzo muri we, ariko muhe imbaraga zo gutuma atuza, zo kubicamo atuje, kuko uri Imana ishobora byose. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.